ndababaye iri jambo narisanzwe ndizi ariko kubera ko wanshotoye ngura gushotoye turi kuganira bitumye mbabara kwema amagambo ntari ntaherukaga kumva ambabaje cyane kandi mbise mbihuza n'ubuzima bw'iki gihe biriho ibi bintu bireze cyane yewe uziko mbonye havuye rya zina ry'ikinyendaro kumbe yaramusambanije turi buze gusubira hejuru ariko reka mera hantu hamba aneyo mubabara yaramusambanije tutita imana igirire neza abantu badukurikiye bafite ingeso y'ubusambanyi yabananiye ingeso yageze mu rundi rwego yageze mu yindi ntera iki cyaha cy'ubusambanyi nanga urunuka kirimo makategori cyane nkababara byose birababaje ariko turi buze kureba n'abantu b'abagabo bafite ingo bajya gusambana cyane turi burebe n'abagore birasebetse bafite ingo bajya gusambana bagatwita inda zitari z'abagabo babo bagabo bakitwa nderera abandi cyane banderera abandi mwihangane turaza kubagira n'inama hakaba aricyo cyatumye n'abagabo batagishira amakenga ko abana ari ababo umugabo ubona kenshi abagabo basa n'abibye abana bakajya kubapimisha amaraso ngo barebe ko ari ababo kugira ngo bicare bize neza ko abana ari abo babyaye shishira ni ukuvuga ngo iki cyaha we yagikoreye purani neza aravuga ati iki cyaha ni kintu we kandi mumenye ko Bibiliya ivuga ko iki cyaha ngo ni icyaha gikorerwa imbere mu mubiri cyane byumvikana ni icyaha giteguwe ni icyaha umuntu atekerezaho abenshi babikora babiteguye babitekerejeho babanje gukunda babanje kwirengera n'ingaruka ariko izi ngaruka barazirengera ntazo birengera habaho guhakana nta cyangwa kubwira umuntu ngo ajye kuyikuramo ntabwo bazirengera ahubwo bakoze ibyaha bibarushije ubushobozi barakaze bakoze icyaha kibarushije ubushobozi icya mbere iki cyaha kigira ingaruka zo kurwara indwara bya hepatite n'ibisida n'ibindi ubwo iki cyaha gitera umwaku hari ingo cyateye umwaku hari n'abasore cyateye umwaku hari n'abakobwa cyateye umwaku kuko hari n'abakobwa bajya baza ngo mbasengere nahumiriza ntangiye gusenga ijwi rikambwira ngo ntabwo ari umukobwa uri gusengera mwana we kanura uwo ntabwo ari umukobwa uri gusengera uwo ni umugore umenyereye abagabo ahubwo yanditse kuri kumira ngo musengere imana iguhe umugabo nkaba mbona umugabo utamurara uri kumva bya bintu ahantu bigeze yego bigeze mu rwego rw'ubwicanyi umuntu ugeze kuri iyo level rero umuntu ugeze kuri iyo level y'ubwicanyi umuntu utegeka akavuga ibyo bintu aba afite n'uburambe mu kwica buryo namukurikiranye wasanga atari ubwa mbere abikoze wasanga hari n'ahandi yishe umuntu utegeka akakubwira ngo kuramo inda umwana atazi icyo azaba cyo ejo adakeka ko yaguhitana nabyo birashoboka adakeka ko ari ubumuga winjije mu mubiri umuntu utinyuka akakubwira ati yikuremo uyu muntu ni umwicanyi pe urumva ibyo biriho nino birahari nino byarahageze ariko nimba nino byarahageze byakuramo iyo nda ariko kuki ibi biravuze ngo umuntu usambana yamwise igicucu ese aba basambanyi bo kuki nta bwenge bafite umuntu asambana mu rwego atanikorera protection mu rwego utakwikorera protection ukarinda urakurinda si ubwene cyo kwarinda wakwera nyuma cyangwa mwahereye ku ntege nke zabo muzakurikizaho imbaraga zabo simbizi ukuntu biteguye yereka nkwigirira inama nka mbaraga jya ukina ku mbaraga z'abantu ngo ndabigusabye cyane nkwinginga nk'umubyeyi nk'umuhanuzi kuko twabuze abantu bakina imbaraga zacu turabashaka uwatuvumburira umunyamakuru uvumbura iki kintu akavuga ku by'imbaraga zacu akavuga ku by'intare na mu ishyamba n'amadubu akavuga ku bya goriyati kumuca igihanga akareka ibya uriya kumusambanya turashaka abantu bavuga ibyo twakoze bifatika bizatuma mwandika n'igitabo kuri twe
kuruta gusenya ibintu twakoze imyaka 10 kubisengesha akantu gato dukoze ubwo butumwa kandi nabutambukije kandi ningenga aba bantu baza kuvugira bene wabo ku mbuga nkoranyambaga byo bwo busambanye kubuharabika nimba koko ari byo ufite ibimenyetso jya mu gikari umusange unamutegure mu bwongo umuganirize umuhane ugurite suku babaho suku muco rwanda teye suku abana b'u Rwanda babaho ariko biza kumusebya ariko nitegeko ry'u Rwanda hari ingingo nza bihana umuntu kuko iyo ngiye muri VPV y'umuntu yinjiye mu bahana ni myaka 3 gutyo na nizabu ya hafi 5 kugera kuri miliyoni gutyo 6 niba 2 uzi cyane cyo guseberezwa mu ruhame burya gena nakurega nokuri nakurega ukije kunsebereza mu ruhame uransebeje imana ibababarire ukamushaka biturutse ku muhanuzi yavuze naryatera bwo baryabo mwamara gushakana amaso yaweza kumva n'umukunzi kumva tomboye nabi ahubwo nyuma ni gutangira guhura n'abandi bantu zibakubwira bati arapfuye Imana iramusaruye iragushumbosheje ugatangira kujya kurambagiza undakiriho njya kubibona ariko umuntu ujya no kuri kamera tinzi Imana yambwiye ko yanyubakiye itanyubakiye urugo ari ishuri Imana yavuga icyo mwiyumvugo yakubakira urugo ntiyanyubakira urugo cyari ishuri uhe ubundi so yaraho uvuga ku rugo ari ishuri kandi biri uvuga ku rugo ari ijuru reka gibuze ni gihe no muse Imana se ikora iryo ariko n'abantu bahuza amaranga mutima aho bavuka bagashaka kuyahuza na Imana ntabwo Imana ari ukwemeza mu mvugo y'Imana habamo ihangane komera cyane niyo mvuga imumama y'ubumana mwana wanjye ihangane komera nzakugirira neza kandi kaguha n'imbaraga zo kubibamo burya n'umuntu ujya kuri kamera agatinyuka akanavuga mu magambo ndanamugaye ngo ngende Imana mpaye urugo ngo rw'ishuri ibyo suje kubibwira n'ubundi hano hari banyogose ngeje kubibwira urugo rw'ishuri rumeze rute rufite gardienne na premiere ufite imiryango ingahe se kubwira urugo rwa wari ishuri no simbyemera umuntu uza kuvuga amagambo nk'aya kuri kamera nta mpano y'ubwenge afite ndamusengeye Imana mu mpano y'ubwenge nkoreshwa n'Imana twarana bavumbuye barashaka barumva baba bahanoza ariko sibo bumva babaho ariko sibo bumva abana biprovoka bakagaragaza ko aribo ariko sibo ntabwo aribo pe ntabwo aribo kuko n'aba bahanuzi ndi kubibazaho barimo bahanura ibintu batatumwe barimo babikama abantu ubwoba barimo basenya ngo barimo bangisha abantu igihugu cyacu yego kuko ari abantu barimo bangisha abantu igihugu cyacu rukarabaye kirafashwe mwunge ngo imvura iraguye ngo ibitero ngo twangiye ngo kubona uri gutuma ba mukerarugendo batatuzanira amadovize self play uri gutuma abantu bapanga gahunda yo kwigendera abo bahanuzi nabo ntumye ababishinzwe bareba ahantu baba bashyize aba bahanuzi mu kigo ngororamuco reka nizere ko mumeze neza nizere ko mukomeye cyane muri amahoro natwe nuko turakomeye turashima nyagasani abatameze neza bitewe na kondisiyo y'ubuzima murimo mwihangane niko si imera hari igihe tuba mu bihe byiza n'ibibi nitwe byagenewe ntabwo byaba ku biti n'amabuye no kwiga kubana nabyo cyangwa se tugasenga Imana kugira ngo idukomereze mu bihe turimo ushobora kuri mu bihe byiza jya wibuka cyane uri mu bihe bibi kuko birashoboka cyane ko nawe wajya mu bihe bibi uvuye mu byiza ni ibintu biba bishoboka cyane turi hano ku isi kuko nyine ibihe birasimburana kandi ngo iby'isi ni gatabe gatoki ugutekereza ko hari aho utagira bitewe n'aho uri ariko ku isi birashoboka ko nta utava n'ugira kujya uko waba umeze kose birashoboka cyane kuri screen zacu rero twakiriye umubyeyi tugiye kuganira nawe ni umuvugabutumwa bwiza bwa Yesu Kristo kuko abavugabutumwa bari ukwinshi wale ni turakwakiriye urakoze cyane kunyakira Imana iguha umugisha nanjye ndakwakiriye bwiza hari ubutumwa butari bwiza ibyo uvuze ni ukuri bwiza bwa Yesu Kristo
ubutumwa butari ubwa Yesu Kristo ni butari na bwiza cyane yako kandi ugatsindagira ko tugiye gukora ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo eh kuko wadutse n'ubutari bwiza oya ne uko mana bahamagara barahamagara kwari tabya kabisa kwari na bahamagarwa nibita abantu batutse kibazo reka dutangire n'ubundi ari je nyamvuga ngo nandi satana katuriganya ikisengesho icyaha byinshi kadutangiye ni sengesho ubundi rero kino kiganiro kize kuyoborwa na nyagasani cyase mwuka wera kugira ngo ibyo tuza gutanga ntagire wo dukomeretsa ahubwo tuze kubaka nukomereka nyine wa wundi ba mubikomere eh ari nungerera ni wa wundi ba mubunyerere nyine ari abagwa nyine bahora mubunyerere ari giye tuvuga ngo bakagwa abantu bahora mubunyerere niyo tuvuze bakagwa ubwo ni tukora bazarambara ibaza abantu bagwa tuvuze ubwo se ni dukora cyo bazarambara reka nundi dushire imbere ya nyagasani nundi dutangire ikiganiro mwami Yesu turagushimiye cyane waraturenze n'izisaha duhumeka umwuka w'abazima waratubaniye wabaye mu ruhande rwacu ku manywa na nijoro ineza yawe twarayibonye turasabye ngo umuntu ugiye gukurikira iki kiganiro afashwe nacyo kandi ubwiza bwawe bumumurikire kandi aho kimusanga ntikihamusiga sigera yagutse kandi yungutse ibintu byinshi ndagushimiye kuri Imana y'amaboko mu izina rya Yesu Kristo amen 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 urakoze cyane ahandi mumeze neza turabashimiye ko mwatwakiriye ari gukurikira ikiganiro ona mubiye yakiriwe mu rugo niho turi kuganirira iki kiganiro kibaye cyaje kitaraboneka ariko turamucyaye mu kanya yabinsezeranyije turamwe kofi sanda yisebora ari ibintu nsigaye nigana kubera kugendana n'abakire ubundi ugendana n'abakire ubuzakira ko ibi bintu biranduzanya n'ugendana n'imugubimbwa bisabara no kugendana n'abantu bakomeye kugira ngo tukwanduze gukomera yego ibintu biranduzanya ubunange nisunze abantu bakomeye niyo mavura nkomeje gukomera ariko niko gahunda zimeze za burango icyo utsinze usa na icyo utindanye nacyo usa nacyo niko njye numva abagabo bahanga babivuga kandi menya batababeshya ntabwo babeshya aho utsinze usa naho utindanye n'indaya byayo utindanye n'abasambanyi babo watindana n'umujuru kaba we utindana n'umujuru ariko se buriya njye nteka ko wenda ubonye uburyo we express cyangwa se ugira ugaragaza iki kurimo nteka ko bata burasari ngese umuntu yatera mwundi cyangwa we ushobora kuba uyifite warabuze uburyo uyigira ushobora kuba utayifite ariko wabana nabo bakaguhindura iyo udafite imbaraga zibahindura kandi ushobora kugira imbaraga zibahindura ariko kubera ko urubana nabo kandi sigundi se kucyubana nabo bantu kandi ufite utari udatari utari utari umwe muri bo hari igihe ubisangamo bitewe na kondisiyo y'ubuzima urimo kubisangamo kubabamo no kubajyamo biratandukanye wabajyamo ariko ntubabemo waganira nabo wabasura ukabajyamo nicyo mvuga ariko kubabamo kuva mu gitondo kugeza ubuzima bwa buri munsi birangira hari imico wanduye ibi bintu niko byubatse ushobora kutandura ingeso ariko ukandura imico yego birakazi ariko si byiza kuba n'umuririmbyi yarambye ngo ujye ubana n'abayo ujye ubana n'abantu bazima abantu b'Imana abantu bafite ibitekerezo ubundi si ubana n'abantu badafite ibitekerezo kubera iki ubundi n'uwakubaza ubana n'indaya utari indaya kubera iki ubana n'umujuru utari umujuru akubera iki muganira iki ubana n'umuntu munganya ibitekerezo kuko numbwira uwo mugendana ndahita amenya uri we tiriwe we presenta kuva mu myaka ufite na experience ufite y'ubuzima hari imico ujya ubona ku bantu igutera ubwoba kurusha indi imico ya mbere intera ubwoba ikambangamira ni ukubona umuntu asambana iyo mico irambangamira niyo mbizi kubikora ndanakunena ariko burya nta nubwo nasangira nawe indi mico imbangamira ni ukubona abantu bagira ishyari bagakora n'inama yaryo kabona abantu b'abanyeshyari umuntu w'umunyeshyari burya baroga bari umugome aba yakugirira nabi abo bantu mu myaka amaze ku isi
abo bantu barambangamira abandi bantu bambangamira mu buzima n'abantu batarekonesa iby'Imana bakoze ku buzima bwabo yego abo bantu baranje na hamwe mbamba numva babancanga kuki udahagacira ibintu Imana yakoze ku buzima bwawe ugaho ntuyishimire ukabona ukabona n'ibisanzwe warubona ari ibintu bisanzwe ukabona byari ngombwa kubikora ibyo bintu birambangamira ikintu kintu kimbanga ni byinshi ikintu kintu kimbangamira kikarya hawe n'ukubona umugore atita ku rugo rwe kubona umuntu w'umugore atita ku rugo rwe ukabona yita kuri za korari n'iz'ababo yita ku bikorwa byo hanze y'urugo rwe ariko ukabona umuntu w'umugore ntari kwita ku rugo rwe ndababara nkunde bwo kwita ku rugo se mu buryo buziguye ni mu buhe buryo kwita ku rugo mu buryo bumeze gute icya mbere kumenya abana ugasanga hari nk'umugore ufite amahirwe yarize yafashe umwana mu bintu byerekeranye naho muwaka yego ugasanga umwana bumuswa ariko akurikirana ukabona iyo abona umufasha yari kumuhanga ikindi kutita ku rugo ugasanga umugabo aba mu rugo ntagira ntamenya warukama mbere rwe ruri ntamenya gutekerwa n'umugore ntamenya kugaburirwa n'umugore ntamenya gutegurirwa ameza n'umugore ntiyite ku rugo rwe wagera mu rugo iwe ugasanga aho igikombe cyari gikwiye kuba niho isafuriya iteretse ugasanga umukozi niwe umenya iby'urugo ibyo bintu birajana kandi nk'ibyo bintu biba biri n'umuntu byatuma umugabo guca inyuma umugabo uca inyuma ngo kubera ko utamwitayeho nawe abarundi niba bavuze ngo ni ikiwerewere aba ari ikiwerewere nari ukuntu bajya bivugisha babisiga ba bantu baca inyuma abagore babo bakabisiga ngo kubera ko ngo umugore wanjye ngo atacyoga ngo kuko atagisanga nk'uko ngo yasaga ngo ari umukobwa agasanga nyine bari gusiga ibintu bibashyigikira yabishaka ibintu bibashyigikira ubundi ujya atakisiga arisigaga muha amavuta ese ubwo hanze kwisiga ahubwo ubwo yagushatse ukene wikwivamo urakeneye nimba umugore yaragushatse yisiga afite fresheri asa neza twebwe abagore dukunda gusa neza na nijoro turyamye tuba twumva twaba dusa neza none nimba mu buzima bwacu dukunda gusa neza ugatinya kukajya mu bagabo ukabaga umugore wawe ntagisa neza wivuyemo ibyatumaga asa neza ngo ntabyo agifite mupangira asa neza ninde mugore wakwanga kujya muri salo wamuhaye amafaranga ninde mugore wakwanga kugura amavuta meza kwambara umwenda mwiza abanyamafaranga uwo mugore ntabaho nabo nditwitaga abatebo bo ku gikongoro sana ku gikongoro nabo basigaye bajya gushyiramo ibigudi mu mutwe ahantu rero ngo namutengwa arasa nabi ntakiyitaho ntakimwitaho ahubwo ntumwitaho ariko kuki usanga byareze muri ino minsi ahantu hateraniye abagabo hari n'abandi bagore ushanga kenshi umugore gupfa kwerekana ko afite umugabo cyangwa se umugabo yerekane ko afite umugore usigaye niko njya mbyumva usigaye wumva ari ibintu bigoye cyangwa se umuntu wagira umugisha wo kujya kuri public ahabonwa n'abantu benshi ugasanga ntabwo ahita yiruka afite umugore biterwa n'iki urya umuntu ujye uhashyira akabazo ujye uhashyira akabazo kuko nimba ari ikintu kiryoha no guperezanta uwo mwashakanye n'igihe batagenda igihe batamubajije ndabivuga ahubwo akajya mbwira ati ariko se ninde ukubajije ko ni umugabo wawe nanjye akajya mubwira nako se ninde ukubajije ko ni umugore wawe ubundi biba ari ishema guperezanta umuntu mwashakanye bari abantu ubona babihisha ujye uhashyira akabazo baba bafite ihungabana rimeze gute abaratewe n'umwuka uva kuri satani umwereka ko umugore we ari mubi abaratewe n'umwuka uva kuri satani umwereka ko umugabo we ari mubi uwo ni umwuka uva kuri satani kandi koko hakaba n'abantu bahubutse bashaka nabi akagiye kukavuga muri ubu buryo nakagoroye kugira ngo atagire nyumva nabi kandi ndakavuga mvuga iri bwumve n'abantu bahuye n'iki kibazo nderekeza mu kirokore yego ningasobanura nderekeza mu kirokore abarokore hari ingeso bamwe bagira yo kutizera yo kubona ko ubuzima barimo ari bwo bazasaziramo ntiyerekwe ngo arebe kure ko azakomera muri uku kuntu yumva ubwo buzima ari bwo azasaziramo bigatuma ashaka umugore
ujyanye n'ubwo buzima ati uyu niwe wanyemera ndabona uyu ari we wanyemera reka mufate ariko ntiwerekwe ko ejo uzakomera ukagera mu rwego ubona watomboye nabi njyambabona ari ningo z'abayu pasiteri njyamo aba namu najyaho gatatu kane kubasura simba n'umugore yitsimbya hano nawe ameze nk'amenyeshejwe ko ataberanye no kwerekanwa mu bantu ni umudayimoni w'inkazi ari uri mubashumurira mu byaha by'ubusambanyi rero igihe washatse umuntu muri uru rwego ubona mukwiranye iyo ugeze imbere gake ugakira ukamera neza ugasa neza unugira imbaraga z'umwuka wera nibwo utangira kubona waratomboye nabi nashatse utariza bize barahari bari kunshaka nashatse umugore utajya ucya nashatse uhuye n'urwego nari ndimo hakiri mu rwego rwanjye iyo hatabonetse imbaraga z'umwuka wera iyo urebye ko kubona yarafashe ibyo abonye ikindi ikindi gituma umugore mu bantu utamwishimiye ni ingorane z'ubujije wagize zo kumukundishwa n'abahanuzi umuhanuzi akakubwira ati turaba uyu ni we wawe wenda afitemo komisiyo cyangwa afitemo kata cyangwa ari dayimoni washatse kugucanga ukamushaka biturutse ko umuhanuzi yavuze na ryaterabwoba ryabo mwamara gushakana amaso yaweza kumva ntumukunze kumva atomboye nabi ahubwo nyuma nibwo utangira guhura n'abandi bantu zibakubwira bati arapfuye imana iramusaruye iragushumbosheje ugatangira kujya kurambagiza undi akiriho njya mbibona ariko nk'umuntu ujya nko kuri kamera sinzi imana yambwiye ko yanyubakiye itanyubakiye urugo ari ishuri imana yavuga icyo mu mvugo yakubakiye urugo ntiyanyubakiye urugo yari ishuri ubundi se yari avuga ko urugo ari ishuri kandi biri bivuga ko urugo ari ijuru rito byibuze ni igihe inomu se imana se ikora ityo ari ukuntu abantu bahuza amarangamutima aho bavuka bagashaka kuyahuza n'ay'imana ntabwo imana ari uko imeze mu mvugo y'imana habamo ihangane komera cyane niyo mvuga imumamo y'ubumana mwana wanjye ihangane komera nzakugirira neza kandi kaguha n'imbaraga zo kubibamo burya n'umuntu ujya kuri kamera agatinyuka akanavuga ayo magambo ndanamugaye ngo ugende imana mpaye urugo ngo rw'ishuri ibyo suje kubibwira n'ubundi hano hari banyogosenge uje kubibwira urugo rw'ishuri rumeze ruteze rufite garidiyene na primeris rufite imiryango ingahe se ku buryo urugo rwawe ari ishuri no simbyemera uyu muntu uza kuvuga amagambo nk'ayo kuri kamera nta mpano y'ubwenge afite ndamusengeye imana muhe impano y'ubwenge hari umugabo wagiye umusirikare ajya gusenga n'umudamu wiwe umuhanuzi arahanura mu rusengero uvuga ati haguruka wowe wihane warabisambanye umugabo arahaguruka aho kugira ngo yihane agenda asengera asanganira wa muhanuzi amukubita inshyi ebyiri ati ibyo uvuze ni ibyo atari ko nta bwenge ufite uyu musirikare niba ufite nimero zo uzamumpe mugurire fanta na burushete ni intwari kandi abasirikare ni intwari nimba uyu muhanuzi yari abizi ko uwo muntu ari umugore we abizi neza ko ari umugore n'umugabo agatinyuka agakora ibintu nk'ibyo uwo ntabwo ari umuhanuzi ni gato azagenda abwira imana ibyo bintu imana izabivunjamo impano y'ubwenge ibindi bireke izo mpano zindi zireke basi mwihera ubwenge abaje gusenya hari igihe bafite n'ishyari nigeze igihe kujya gusengera ahantu umugabo wanjye twari kumwe ngiye kumva ngo umuhanuzi atangiye ati we ati umwuka arambwiye ngo mbada ihana agasuzuguro suzugura umugabo ngo wawe wawe nireka nikomeza ubuzime neza ngo we ngo niko umwuka ambwiye ngo kandi ngo uburiri bubiri mu rugo ngo umwuka arabushenye nireka uburiri bubiri se icyo gihe twabaga tuba mu nzu zago byo rutabona naho ugihira uburiri bubiri ndangije rero kubera ko agiye mfite ikinyabupfura cyinshi sinamusenyayeho bishoje namujyanye ku ruhande mwigisha umuhanuzi icyo ari cyo mwigisha gukorana n'imana ukazatinda muri iki kibuga icyo bisaba kuko hari abantu baba ari ibikenya
azagahana urukwezi kumwe agahita cyenyuka akagenda ngo muri imana ntiyamutenza kuri tere yasenye ngo nyinshi ndangije ndamubwira nti rero isinshatse kukwereka ko urugo rwagucanze ikindi nkatwa abanyamwuka dufite impano zireba kure hari iyo umuntu abarimo yihanurira uriwe ako gasuzuguro niwe wari ugafite niba umugabo yararimo yihanurira ikindi hari abantu bavuga mu ndimi ye Imana mpaye impano gusobanura indimi wavuga ururimi nkamenya icyo uvuze hari umuntu uvuga indimi arimo yivuga ibyaha yakoze arimo yivuga uko ateye ku buryo asoza nkamugane ngahe hano rero ntabwo aba bantu bose bavuga ko bakoreshwa n'Imana twarana bavumbuye barashaka barumva baba bahanoza ariko sibo bumva baba bo ariko sibo ariko sibo bumva bana biprovoka bakagaragaza ko ari bo ariko sibo ntabwo ari bo pe ntabwo ari bo kuko n'aba bahanuzi ndi kubibazaho barimo bahanura ibintu batatumwe barimo babikama abantu ubwoba barimo basenya ngo barimo bangisha abantu igihugu cyacu yego kuko ari abantu barimo bangisha abantu igihugu cyacu rukarabaye kirafashwe mwunge ngo imvura iguye ngo ibitero ngo twangiye ngo kubona uri gutuma ba mukerarugendo batatuzanira amadovize self-play uri gutuma abantu bapanga gahunda yo kwigendera abo bahanuzi nabo ntumye ababishinzwe bareba ahantu baba bashyize aba bahanuzi mu kigo ngororamuco bahanuzi se muzima abona ibyago akaza kubivuga kujya hano ukabikuzaho ukajya gusenga ukajya gusenga ukambara ibigunira ko ariko ba Yesaya babigenza ikibazo 99% byaba bavuga kuriya ari no gushaka uburyo tubamenya nta n'impano cyangwa nta n'ibyo baba babonye ntabyo baba babonye ahubwo nimba babona ibintu nka biriya niba Nabajya bakubitema niko kabuno rwose. Oh yabo nino nayo nino. Bakuye kujya mu kigo ngorora muco. Akajya kubigisha imyuga bagashaka amafaranga. Zira ni ingaruka zo gushinzara no gushaka kumenyekanisha ko ari abahanuzi kugira ngo barye hiti. Ariko nayo ntigihari. Nta nubwo igihari. Ntabwo igihari. Ahubwo murimo muratuyombera. Murimo muratuma abantu zibazima batakemera ko duhari. Kabisa. Ni biyerangira aba bahanuzi b'ibipfu bareba hantu baba babanshyiriye kandi na leta ntibikenera bazaze njye ngenda mbatungira urutoki nura n'igipfura nura n'ikindi mubanze mubashyire cyangwa se basi bampamagare kuri nimero uza kubaha ndayibaha nawe ariko wanayivuga ndaza no kuyandika ariko wanayivuga bampamagare yewe mbajyane ku ikosi ndari bemereye ikosi mbajyane ku ikosi mubwira nini nimba ushaka kuba umuhanuzi banza wuzuze ibi bikurikira Nuzi icyambere no gukizwa neza. Gukizwa neza. Yego. Cya kabiri tuzakikubwira watugeza. Kimwe nuko uzagira tugasanga nabwo kuye kuba umuhanuzi. Kuye kuba umudiakono ukora muri toilette. Tuzaganira ikiganiro cya kabiri tuzibanda ku bahanuzi. Cyane. N'ubuhanuzi. Yego. Sibyo tuzabiganiraho mu kiganiro cya kabiri. Ndiyo. Reka twiganire kuri uno munsi rero watangiye uvuga uti ikintu nanga mu maso yanjye cyangwa se ikintu numva ndeba cyangwa se ikintu kimbangamira cyane ku isi umuntu usambana ubwo muri rusange ni cyatuye ubusambanyi iyo urebye mu ngaruka kinateza ugenda ureba hanze ahangaha rero nahise mbona umusore ari guhakana ati sinamuteye inda umukobwa nawe ati warayinteye ngashyira amajwi ye hanze byose ati ukuntu nagiye kumureba mu bipangu n'ibiki ukareba ukavuga ati uwo mwana uzavukira muri izo nduru uwo mwana wenda se yamwanze uzavuka adafite se akitwa ya mazina ugasanga bifite ingaruka dufite abagabo bagenda bagahura n'abagore nabo bataye ubwenge bagatana ubwenge bombi umwana akavuka ari kwa se witwa Sarika Tarisi nabyo uri kumva umugabo wataye ubwenge akagenda ku mukobwa akamutera inda umwana akazahora aho ngaho umugabo arabizi ariko ntashaka kwerekana ko umwana hari n'isano bafitanye ntashaka kwerekana ko yanamenyanye n'uwo mukobwa ni ibintu bije ubu bibiliya hari ikivuga ku busambanyi bimeze bite na Mariya mwebwe mubifata mute muri ino minsi reka tunyarukire muri bibiliya turebe iki bamwe muri bibiliya bakoze iryo shyano igitabo cya kabiri cya Samweli igice cya 13 ya turaza guhera ku murongo wa gatandatu nacyo nubwo ruguru
reka duhere ku wa gatanu Yonadabu aramubwira ati iryamere ku buriri bwawe wirwaze maze so naza kukureba umubwira uti ndakwinginze reka mushiki wanjye Tamara azampe icyondya antekera ibyo kurya hano imbere yanjye kugira ngo mbirebe mbirire mu ntoki ze nuko Amunoni araryama arirwaza maze umwami aje kumureba Amunoni aramubwira ati ndakwinginze mushiki wanjye Tamari naza ntekera udutsima tubiri imbere yanjye nurire mu ntoki ze nuko Dawidi atuma mu rugo kuri Tamari ati ubu ngubu ujya kwa musaza wawe Amunoni umutekera ibyo kurya nuko Tamari ajya kwa musaza we Amunoni asanga aryamyenda urwanga rubumbiramo umutsima imbere ye ararwotsa asingira urukarangiro ayimushyira imbere yanga kurya maze Amunoni aravuga ati abagabo bose nibiheze umugabo wese ariheze nuko Amunoni abwira Tamara ati nzanira ibyo kurya kumurere ndire mu ntoki zawe nuko Tamari yenda utwo dutsima ahishije adushyira musaza we Amunoni kumurere ayimuhereje ngo arye aramufata aramubwira ati ngwino turyamane mwene data nawe aramusubiza ati oya mwene da wimoze isoni kuko bene ibyo bidakwiriye gukorwa muri Isiraheli we gukora ibyo bupfu nk'ibi mbese nkange izo soni nazicana he kandi nawe waba ubaye igicucu mu Isiraheli none ndakwingenza uvugane n'umwami kuko atazakunyima ariko yanga kumwumvira maze kuko amurushije amaboko aramuhata aryamana nawe maze hanyuma Amunoni amwanga urunuka rutagira akagero urwango rwiyamwanze rwaruse ubwinshi urukundo yari yamukunze Amunoni aramubwira ati haguruka ugende nawe aramusubiza ati reka kuki cyakora unyirukana gikomeye kuruta icyo wankoreye ariko yanga kumwumva maze ahamagara umunyagikari waramubwira ati sohora uyu mukobwa mvire mu nzu maze umukingirane hanze kandi yari yambaye umwambaro w'amabara menshi kuko ariko abakobwa b'umwami baba bari bajyaga bambara nuko umugaragu we aramusohora aramukingirana ndababaye iri jambo narisanzwe ndizi ariko kubera ko wanshotoye ngura gushotoye turi kuganira bitumye mbabara nkwema amagambo ntari ntaherukaga kumva ambabaje cyane kandi mbihise mbihuza n'ubuzima bw'iki gihe biriho ibi bintu bireze cyane yewe uzi ko mbonye havuye rya zina ry'ikinyendaro kumbe yaramusambanije turi buze gusubira hejuru ariko reka mera hantu hamba hane yo mubabara yaramusambanije tutitaye ko ari mushiki we akora ikosa ryo kumusora ati mvira arangije umukobwa ati iki ukoze nicyo kibi kuruta icyo wari ukoze cyane iyo utansohora iyo utanyiruka iyo reka tukagumya tukabana basi umwana abana tuzabyara bakagira adres arangije ashyiraho n'abantu bamusohora ngo amuvire aho ngaho iyo umuco urahari ibi bintu bireze ibi bintu biriho bibiri ivuga ibi bintu biriho cyane bibiliya ni umugani ugana kariho imana igirire neza abantu badukurikiye bafite ingeso y'ubusambanyi yabananiye ingeso yageze mu rundi rwego yageze mu yindi ntera iki cyaha cy'ubusambanyi nanga urunuka kirimo makategori cyane nk'ababara byose birababaje ariko turi buze kureba n'abantu b'abagabo bafite ingo bajya gusambana cyane turi burebe n'abagore birasebetse bafite ingo bajya gusambana bagatwita inda zitari z'abagabo babo bagabo bakitwa nderera abandi cyane banderera abandi mwihangane turaza kubagira n'inama
hakaba aricyo cyatumye nabagabo batagishira amakenga kwa bana rababo umugabo ubona ubona kenshi abagabo basa nabibye abana bakajya kubapimisha amaraso ngo barebe ko ari ababo kugira ngo bicare bize neza kwa bana rabo babyaye izi ni ingaruka z'ubusambanyi cyane gaho ndebera umuntu w'umusore ashatse gusambana na mushiki atetse imitwe imitwe atetse kurira mu ntoki nini rahari yo gusohokana umuntu kamushyirira akantu muri fanta akaze zengera cyane iyi mico nuko basigaye bayikoresha kugeza ubwo umugabo ngo yirwaza mvuko biravuze ngo amunone ngo arirwaje araremba arashishira nuko ngo iki cyaha we yagikoreye pra yagikoreye pra ni neza aravuga ati iki cyaha ni kinowe kandi mumenye ko bibiliya ivuga ku iki cyaha ngo ni icyaha gikorerwa imbere mu mubiri cyane byumvikana ni icyaha giteguwe ni icyaha umuntu atekerezaho abenshi babikora babiteguye babitekerejeho babanje gukunda babanje kwirengera n'ingaruka ariko izi ingaruka barazirengera ntazo birengera ntazo birengera habaho guhakanina cyangwa kubwira umuntu ngo ajye kuyikuramo ntabwo bazirengera ahubwo bakoze ibyaha bibarushije ubushobozi barakaze bakoze icyaha kibarushije ubushobozi icya mbere iki cyaha kigira ingaruka zo kurwara indwara bya hepatite n'ibisida n'ibindi ubwo iki cyaha gitera umwaku hari ingo cyateye umwaku hari n'abasore cyateye umwaku hari n'abakobwa cyateye umwaku kuko hari n'abakobwa bajya baza ngo mbasengere nahumiriza ntangiye gusenga ijwi rikambwira ngo ntabwo ari umukobwa uri gusengera mwana we kanura uwo ntabwo ari umukobwa uri gusengera uwo ni umugore umenyereye abagabo ahubwo ndetse kuri kumbwira ngo ngusengere imana iguhe umugabo nkaba mbona umugabo utamurara nisi warara aba ari umugabo we ntabwo yuko wa mugore Yesu yabaje ati Yesu ufite abagabo ufite umugabo ati ntawe ati ibyo uvuze ni ukuri mwese wa mukobwa we nawe abameze ndimufata nk'uwo mugore uremera ko imana udafite umwanya wo gusubiza abantu nk'aba iri bugende ikajya kuri wa mupfakazi wihanganye ariyo mpamvu usanga muri ino minsi ujya kubona umupfakazi wapfakaye kera imana imuhembye umugabo mwiza urumva uwo muntu imana yamukemurira ikibazo akikemurira imana iri gutabara ba bantu babanye nayo ngo bati imana twaretse twasize twasize ibicucu by'abagabo niko bibiravuze n'ibicucu undi muntu usambana bibirivuze ko ari igicucu n'igicucu twasize ibicucu by'abagabo ntitwiyanduza twaratuje duhamanwe turagusenga ntitwiyanduza imibiri yaraturiye tuyizana imbere yawe turavuga tuti imana turengere imibiri yacu uyigirire neza tuje imbere yawe wibwira ko imana ajya gusubiza uwo muntu usambana buri munsi isizwe ikunda guhera ku bantu bababaje ariko iyo wemeye ukihana ukavuga uti ndihamye sinzongera hari amahirwe yandabareho urumva iki cyaha yewe n'usibye ko bibiri cyanga nanjye mu bintu nyangira kirimo nigeze kuganira n'abakecuru nkunda gufata igihe cyo kujya kuganira n'abantu bakuze nkunda kuganira n'abakecuru waba ushaje uri umupagane waba ushaje ukijijwe abakecuru hari ibintu byinshi bazi mu biganiro twagiranye iki kintu narakibabajije nabwira mukecuru ko muri ino minsi abagabo bari gusambana n'abagore bari gusambana ibi bintu byahozeho uzi ikintu yambwiye nakuyemo abantu badukurikiye bagiye kumva yarambwiye ati umwana wa atuzi ko iyo umugabo agiye gusambana umugore yonsa umuhungu uyu muhungu azingama mwana wa uzi ko iyo umugore agiye gusambana yonsa umukobwa uyu mwana w'umukobwa azingama ati ni kwa kundi usanga utwana two mu bakire cyangwa utwana tudakura twakonjamye twazingamye tumeze ukuntu ati tujye twana twazize ibyaha by'ababyeyi ati kandi ugasanga urwo rugo rufite ibiryo ariko umwana urazingamye yazinzwe na se yari umuhungu yari umukobwa azinzwe na nyina noneho ngo iyo umugabo agiye gusambana umugore ari ku kiriri yabyaye umuhungu
umugabo akajya gusambana asize umugore ku kiriri. Uyu mwana nuko kuzingama ngo birenga kuzingama amera nk'akantu utaza kariko kagakura ngo utaza kariko aribyo bita kurenga ikiriri. Binabivyanye mu bakecho kandi byo bavuga n'ukuri. Rero nari ndimo mvuga imwakuva mu cyaha cy'ubusambanye ari wavuye muri iki cyaha Amunoni na Tamari bakoze. Cyambere Amunoni akoze ikosa ryo kugaragaza ko arwaye kandi ndwararwaye ari wikizwe na Tamari. Akoze kata ari irwaje ararembye ahinze umuriro aratitiye mbega baye nabi. Akoze indi kata yo gufata abagabo ati mwese mwiheze. Abwiye Tamari ati ibyo kurya wowe nta sahani nkeneye urabishyira mu ntoki zawe umva ubuhehesi bwa danje reka abanyakigali ibyo bibeshye ureka baho ibyira ku giporosi ibyo bibeshye umva ubuhehesi .com Ntabwo yafite ubuhehesi ibyo uriya mugabo ni presidenti w'abahehesi we yaba Amunoni n'ikibamba mu bahehesi we dore umuntu ukuriye abahehesi we ureka ibyo rirwa wivugisha uhana ubuvizo ngo ndagukunda ngo joteme uhana ubu mesaje bwake dore rero presidenti w'abahehesi Amunoni ati wowe shira ibyo kurya mu biganza byawe niho ndira ariko ndebera we ngo Tamari aremera ngo abishyiramo ngo abirira mu biganza by'abihindura isahane amaze kubiriramo agira atya atangira gukurubana ati wikwirira ushaka kunsambanya nsaba ababyeyi umuhango wacu umuco wacu urabyemera wowe nsaba ababyeyi arangije ntiyabyumva aramusambanya amusambanije akora ikosa rya kabiri ryo kumusohora aravuga ati genda undi ati iri kosa niryo rikomeye cyane kuruta iryo warukoze iki cyaha cy'ubusambanyo warukoze Amunoni ndi gikomeye cyane kuruta iki gikomeye Amunoni musaza wanjye cyo kunjugunya ngo ni ntahe ni ngende ngo arangije ahamagaza abagaragu barasohora aragenda uyu muntu ntabwo tumugereranya n'abasore bino ninivugira bino bwo nabino ubwo nabino nawe urabyumva abasore bino n'abagabo bino reka tuzane abagabo bino n'abasore bino uburyo bari kubikora muri gusambanyiriza abantu mu mageto muri gusambanyiriza abantu mu biro reka mvuga ababifite muri gusambanyiriza abantu ahantu warangiza waranamubeshya ngo uzamushaka warangiza kumukoresha ibyo wumva ushaka ukamwirukana inshuro nyinshi ukamwirukana afite n'inda uyu wirukanye afite inda birangira utamushatse kuko wamwirukanye ubwo wamwirukanye rero afite inda ubwo wamwirukanye afite uyu mwana ni wa wundi bita ikinyenda none iki kinyenda ro wirukanye ababa uyu mwana ubu hari abantu bafite abana barenze bane hanze ariko baza mu ngo zabo Sheri I love you kuri status ugasanga Musa yanditseho amagambo Sheri ndagukunda n'ikimenyimenye n'upfa bazahambege ngiye ninya n'aba bantu baposte nga amagambo inshuro nyinshi baba barimo banica iperereza hari abantu bakora ibi bintu atari urukundo kwa muteri ahubwo barimo bakoresha ikintu cyitwa kwica iperereza nyirantuzi uri aho ati barankunda barenda gupfa nabo barimo barica iperereza amaze kugira abana bahanze atemera atanemera aba bana babyaye hanze bahuye n'ingorane ubateje cyane ijambo rya mbere hari ubuhamya ugiye kubaha butari bwiza ubu buhamya nanga moreno mensi kumva umwana avuze uburyo yajyanye na mama we gushaka ubu buhamya burambabaza kumva umwana ahagarara mu rusengero avuga ati najyanye na mama gushaka ashaka umugabo wa mbere biranga byanze ajya ku wundi wa kabiri nawe biranga ati ndibuka ku wa gatatu we yajyaga tuzanira umugati ariko akatugira gutya na gutya aba bana ubu buhamya babukuye kuri cya cyaha cy'ubusambo aba bana babuze aderese kubera iki kuri cya cyaha cy'ubusambanye rero abantu badukurikiye nagira ngo mbabwire ku iki cyaha intera gifite
nimurekera mundi kucyo sambana nimba udashobye kujera umubiri wawe bibiri bivuze kuri igicucu ni bibiri bivuze nimba udashobye kujera umubiri wawe unana yagwa no kujera umubiri afite umugore umugore yagwa no kujera umubiri afite umugabo biva kuki ngo bajya bavuga ngo hari igihe ngo batamugira nyine wabibwiwe n'iki uyu mugore nibyo nyanjya gukize ngo hari ubwo nigeze gukize mudamu mwarambwa ati jya umugabo wanjye nasanze atabizi wabibwiwe n'icyo ko atabizi yego aho niho ruba ruzengeye ubundi ubundi wabwiwe n'iki ko atabizi cyane kocu aha hantu igisubizo wampa si uko wanyuze heje nese munakumbura indyo yariye nyine rero imana ikugirire neza ahubwo nturakizwa ntabwo ari iyi mpamvu ibitera impamvu ya mbere ni uko uri umunyabyaha hari n'abagenda ngo kubera gushaka ubuzima ngo mu rugo rwabo byanze ngo agiye gushaka amafaranga umuntu ujya gushaka amafaranga muri ubu buryo sinzi ko amafaranga yanaguhira sinzi ko amafaranga hari n'iterambere ageze ku rugo murekera aho mugabanye imyaka mureke kwica abana bacu kandi ugasanga umugore abyutse ku mugabo agiye ku musore reka kutwicira abana reka kuduterera abantu umwaka wose uri vupure uri gutera abana b'igihugu mikasiro ahantu hose ubyutse ese mw'abana mwe ni iki mubura kugira ngo basi iri zina bibi rivuze ry'ubucucu niribafate mu magambo make yo gusambana ni icyaha imana itugirira neza hari ugusambana rero abantu mbona babigize ibisanzwe muri ino minsi iyo urebye uko bimeze ubona nyine byarafashe n'indi ntera hano ngaho twese tuganira wihangane kumuvuga kubera ko kera akoreramo n'icyanyu yatandukanye rutanga rw'amaboko bambwira ati abantu bakina basambana bakira n'ibyo batazi gusambana kuryamana n'umuntu kankoresha iyo mvugo ni ugutera imbuto tibaze nawe ufashe imbuto ukagenda unyanyagiza uri kumva ibyo bintu ni ikibazo gikomeye ariho havamo n'ubwihebe kubera wakoze ibitagakorwa ukata n'umuntu kugeza umuntu abwiye undi uti uwo mwana uvutse sinimara guteye ndayikuremo uri kumva bya bintu ahantu bigeze yego bigeze mu rwego rw'ubwicanyi umuntu ugeze ku iyo revo rero umuntu ugeze kuri revo w'ubwicanyi umuntu utinyuka akavuga ibyo bintu aba afite n'uburambe mu kwica buryo namukurikiranye wasanga atari ubwa mbere abikoze wasanga hari n'ahandi yishe umuntu utinyuka akakubwira ngo kuramo inda umwana atazi icyo azaba cyo ejo adakeka ko yaguhitana nabyo birashoboka adakeka ko ari ubumuga winjije mu mubiri umuntu utinyuka akakubwira ati yikuremo uyu muntu ni umwicanyi pe urumva ibyo biro nino birahari nino byarahageze ariko nimba nino byarahageze byakuramo iyo nda ariko kuki ibi biravuze ngo umuntu usambana yamwise igicucu ese aba basambanye bo kuki nta bwenge bafite umuntu asambana mu rwego atanikorera protection mu rwego utakwikorera protection ukarinda urakurinda ikibwe ni cyo ukarinda urakwera nyuma ugeze mu rwego ubwonko bucurama ubwiwe n'icyo ukundi kwarinda urakwera nyuma none waba wakwiye n'ibindi bintu abasambanye nta bwenge bagira ndabibonye rero icyo nshaka kuvuga kuri uyu muntu uvuga ngo kuramo inda uyu muntu ni umwicanyi seto ibintu biteye isoni rwose biteye isoni none se ko uko isi uko igenda tujyana imbere cyangwa uko imyaka igenda yicuma ariko mbona bigenda bifata indi ntera ubu ni ikibazo cyo guhangana nacyo cyangwa tuziga kubana nabyo nta muntu wiga kubana n'ibibi ndabagira inama nk'umuvugabutumwa ibyo gufata indi ntera ni byo abasambanyi bari gufata indi ntera ariko n'abakozi b'imana turi gufata indi ntera mu gukizwa numva inama nagira uyu musambanyi n'uyu musambanyi kazi nibarekeraho ibyo mwakoze birahagije gezaho ibyaha wakoze birahagije ubusambanyi wakoze burahagije amanyanga bukuramo burahagije ingo washenye zirahagije
kugeza ubwo abana barunaka basubiye kwiga mu bigo bibi bitewe n'urugo washenye birahagije ya umugore w'abandi wateye agahinda birahagije inama nakugira ngo umuvuga butumwa geza ibyo gufata indi ntera ntambwa abantu b'Imana tuzabyemerera tuzabemerera nta nubwo tuzemera ko bifata indi ntera tuzakomeza dusenga abantu nibahinduke tuzakomeza tujye kubashaka tuzakora amavuna nkuko tuyakora yo kurwanya ibiyobyabwenge banza tuzakoresha n'ibiterane byo kurwanya indaya nimugezaho umuntu udukurikiye kandi ukunda ubugingo ukunda guterana imbere nagezaho Imana ibambonyeje ntababikora se batera imbere namusambanye ibitera imbere nawe ndabona kuko nta n'uwigeze azahama umva ko mwakira abantu benshi kuri izi kamera ni wakira umuntu ukubwira ati nakijijwe no gusambana azakizwa no kwesikora akavuga ati navuze itavuze azakizwa no gutubura ati hari amafaranga wowe kuri message yawe ndi umukozi wa MTN azakizwa n'ubundi budema ni wakira umuntu akakubwira ati ngiye gusambanye bwaranyijije nzakugura fanta yitwa sita Ndiye namazi nyanya. Yego kwani onza kugurira? Eh. Nakugura amazi nyanya. Eh. Eh, anima pastari giye rero, mvuze pastari ariko no mu. Mama nshaka ko mama titire ntaragira ariko mu buri amuri guhanura. Eh. Umuntu abanye nabyo cyangwa se umuntu yinjiriwe ni n'uwo mwuka ni umukozi w'Imana. Tumuhane dute tumutarange tumushyire mu bikari tubigenze dute kuko imana mekubajije wenda twavuze kuri biri ku mwisi muri rusange ariko hari n'abakozi b'Imana banze kureka kandi Imana izagira abantu ibyapa bose nta gitoranye mubi ni mwiza ishobora kugira icyapa cy'abantu batuma abantu bayigana ariko muri bo uri mubi umuntu twamenye yuko ari icyapa we kiyobora abantu ku Mana ariko watarayiyoboka tumufasha iki tumugaragariza abantu dute tumuhane dute tumuzane tumutarange mu bantu tumubwiye ko cyo giti tubigenze dute uravuze ngo nk'umukozi w'Imana usambana uyu ntabwo ari umukozi w'Imana nta mukozi w'Imana usambana no ntabwo mbyemera ako Mario ne hari umuntu Imana yishimiye nka Dawidi Dawidi yaramwishimiye none yarafite abagore bangahe Numvicha nshaka kuvuga. Uva kwa Dawidi. Dawidi reka muvuga ho gacye. Ibiri mwisi bidufasha. Hari abantu. Hari abantu bakunda intege nke za Dawidi, nibakunda imbaraga za Dawidi. Urashaka gufata iki cya Dawidi yakoze? Ugashaka kukigereranya ni kizina ryuwa. Zino. Dawidi wakoze icyaha. Agahita ajya kuboroga imbere y'Imana agahita ajya kwihana kigahita kimurya akajya kurira mukurira akavuza induru avuga ati yoo ati Mana we ati ntunyice ntunyice ati mu byahane we mama yambyariye ati ibihano byose ndabyemeye ibihano byose ubima ariko hari ikintu ntari bwemere n'umwuka w'umwuka wawe wera urashaka kumugereranya n'izina ry'uwazi ko ari cyakwa mbere kwa kabiri ati nongeye twabise banongeye kwa gatatu ati Imana mbabare nongeye kwa kane akansanga ati nongeye kwa gatanu agashaka umushumba ati nongeye agashaka na kata agikoramo akanagisasira ati Imana mbabarire kubwo intege nke z'igice cyo hepfo akagishakira n'izina akagitagatifuza ati igice cyo hepfo cyarananiye akatura ati Imana mbabarire intege nke z'igice cyo hepfo mugatamu utamenye intege nke zikora mu gice cyo hepfo urashaka gufata izi nshakura ukazigereranya na mushaza wanjye Dawidi no aba ntabwo ari abakozi b'Imana ahubwo Imana izabahe gukizwa baba abakozi b'Imana uyu muntu rero ugikora akaza bakaza no kumutaranga nicyo warumbajije bakaza kubivugira ku mbuga nkoranyambaga ijambo rya mbere sinanabyemera ubundi se waramufashe uza kuvuga ko runaka asambanye wigeze umubona abikora hari ibimenyetso ufite ko dufite abantu baza hano guharabika abantu b'Imana tukagira n'abanyamakuru bazi gushomba abantu bafite bene uyu munwa wo guharabika
kubikora neza abanyamakuru bashinzwe abantu baharabika akabasi ko runaka gira umuko kwarabika Ndese ko kutabundi kutajyamo magambo yuti uri murongo mwiza cyangwa ukora nabi hari byo byona kuri baraka kabinenge ntumpamagane Ntabwo ndabikurikirana neza kuko ibyo nashoboye kubona ibyo nabashije kubona Yego birimo kubaka birimo kutsindamenya abantu munenga bari sinzi nimba mujya muri bibira kuko jewe ntagiye no muri bibira sinakwemerera kuko ababanira bafite abantu bino bibirira bafite rero nari nivugiye abanyamakuru nari mvuze baraka basi abantu bafite umwuka wo guharabika no gusebanya bazaho abakuru aba bantu nabo barahari bashinzwe gusebya abantu b'Imana nta yindi nkuru bakora ni ku muntu ariko sinabarenganya buriya nicyo bahamagariwe rero uyu muntu uza agaharabika runaka akamuhera mwitangirira akamugeza mu byarisho wavuga intege nke ze ariko ubundi reka mbaza ab'abanyamakuru ubundi uyu muntu nta by'imbaraga yakoze nabyo waza gukina cyangwa mwahere ku ntege nke zabo muzakurikizaho imbaraga zabo simbizi ukuntu biteguye reka nkwigirira inama nka baraka gukina ku mbaraga z'abantu ngo ndabigusabye cyane nkwingenga nk'umubyeyi nk'umuhanuzi kuko twabuze abantu bakina imbaraga zacu turabashaka uwatuvumburira umunyamakuru uvumbura iki kintu akavuga ku by'imbaraga zacu akavuga ku by'intare na mu ishyamba n'amadubu akavuga ku bya Goliyati ku muci gihanga akareka ibya Uriya kumusambanya turashaka abantu bavuga ibyo twakoze bifatika bizatuma mwandika n'igitabo kuri twe yego kuruta gusenya ibintu twakoze imyaka icumi kubisenyesha akantu gato dukoze ubwo butumwa kandi nabutambukije kandi ningenga aba bantu baza kuvugira bene wabo ku mbuga nkoranyambaga ubwo busambanye kubuharabika nimba koko ari byo ufite ibimenyetso jya mu gikari umusange unamutegure mu bwonko umuganirize umuhane ubwo uti si uku babaho si uku umuco w'u Rwanda uteye si uko abana b'u Rwanda babaho ariko wiza kumusebya ariko ni itegeko ry'u Rwanda hari ingingo zihana umuntu kuko iyo ngiye muri VPV y'umuntu yinjiye mu bahana ni imyaka ibiri itatu gutyo na n'izabu ya hafi magana atanu kugera kuri miliyoni gutyo eshatu niba ebyiri uzi icyaha cyo guseberezwa mu ruhame burya jye nanakurega n'ukuri nakurega kuki uje kunsebereza mu ruhame uransebeje Imana ibababarire rero n'aba bantu baza gufata mikorofone n'aba mugira amakenga hari n'uza gufata mikorofone aje gukora publicite aje gukora publicite y'ibyaha akora aje gukora publicite y'intege yaho yatsinzwe umuntu uza agafata mukamuha mikorofone akavuga ko urugo yashenye umugabo aramubitaga ndasenya ndagenda ubundi jyenyine mwebwe mubona nta mwuka ubyihishe inyuma umuntu aje kuvuga ubuhamya ntashyireho ibihamya umaze gusenya byashoje gute dushyiraho ibihamya nyuma y'iyo ntambara waranesheje tuza kuvuga ko waneshejwe ntimukakira abantu baneshejwe namwe bazabatera umwaka uyu muntu abaje muri katutazi aje kwishakira isoko kuri kamera yawe ariko nyine namwe nyine mwibonera izo views ni agatwiko ariko nabwiraga abantu badukurikiye ko nubona umuntu aje kuvuga ubuhamya budafite ibihamya gushyiraho akabazo gute umuntu aje gushaka isoko yaje gupapurisite intege nke ze uyu muntu ni intumwa ya satani yaje kwangiza imitima y'abantu kuko ibintu uzavuga imitima y'abantu ntikire icyo ni kimwe ibintu uzavuga umuntu yacuruzaga ntacuruze neza ibintu uzavuga biterekeza ku iterambere ry'umuntu icara ceceka urakoze cyane ni ko gahunda zimeze kabisa hanyuma rero reka nkubaze kino kibazo wemera ko hari umudamu umugabo waca inyuma mudamu yabigizemo uruhare ntabwo mbyemera kubera iki naba ngiye gushogagiriza intege nke z'umugabo
ikintu cyaba ku muntu mu rugo rwawe warasezeranye kikagutera kujya gusambana ntabwo njye mbyemera nimba byana reka dusipoze ko byana ba ntabwo ari inzira yo kuba wajya gusambana ihangane iri gihangane kuko umaze kumva ingaruka z'icyacyo gusambana ihangane shinyirize kuko sijya kukubwira ngo ushake gica nimba rero warahuye n'ingorane zatuma umugore nta bintu nemera byatuma umugore ibyatuma ujya gusambana simbyemera ntabwo njye mbyemera nk'umuntu w'imana umugore rero akwiye kuba yitwaye ate ku mugabo kuko niyo minsi harimo abagabo iyo uganiriye nabo bakugaragariza ko bagowe bitewe no kuvuga ngo uburinganire bwatuma umugore se nyivuga brabra abagabo nabo hari ukuntu babimenyereye wenda bihindutsemo ntibabyakira cyangwa se sinzi ukuntu byagenze ariko njye nkunda kuganira n'abagabo impande zose turaganira ariko abagabo cyane cyane uganiriye nabo bakubwira ko sonke byabaye hatari ndashobora ndi kuganira n'umuntu aba muri Canada ngati twebwe aha ngaha rwose umugore ni uwa mbere cya kabiri ni imbwa cya gatatu ni umwana tumugabaza ku mwanya wa kane urikumva ugasanga rero hari imico cyangwa se imyifatire irangaga umugore uko yagakwiye kwitwara mu rugo kuba umugabo akagira ibintu nk'ibyo ugasanga byarahindutse wowe ubona uburinganire hari icyo byagakwiye guhindura mu rugo wenda hakaba hari impinduka zaba akaba ari uko umugore yakwitwaye bidasanzwe n'uko umuco nyarwanda ubiteganya uburinganire leta y'u Rwanda yazanye ntabwo ariyo yabutangije ijenda yatangijwe na Yesu yego niwe watangije ijenda kuko abagore twari twaratsikamewe tutemererwa no kugera mu rusengero yego Yesu azana ajenda duhabwa uburenganzira leta y'u Rwanda nayo yunga mu rya Yesu Kristo baduha uburinganire rero leta y'u Rwanda kuba araduhaye uburinganire tutamera nk'aba bantu bahaye cya hafi tugashyiraho Nyamirambo kuba araduhaye uburinganire njye nabwirutse mbona mama akubitwa nk'inzoka akubitwa n'umugabo ariwe data promosiyo ye n'ubwo buzima yabayemo kuko nibwa ko mama yagiye no gusezerana mu murenge igihe nkuze nitwe twabiteguye tubajyana ku ngufu bagenda barwanira mu nzira mubana ariko musezerane ushaka ko mama abaho nk'indaya leta y'u Rwanda ibona abagore bazahagwa ufite abadamu bagize intimba bagira ubumuga bakajya bakubitwa inda zikajya zivamo kubera imigeri y'abagabo cyane leta y'u Rwanda imana yicamo ica aka kantu k'akarengane kavanze n'agasuzuguro ariko ubona hari abadamu aricyo navuze ngo nanga umudamu utita ku rugo wambaje mu bintu nanga mbwira ko mu bintu nanga n'umugore utita ku rugo hakaba abadamu batita ku rugo babigize iturufu bafite defu bamwe zimeze zityo ugasanga wa mugisha Imana yamuhaye ashobora kuba afite umugabo uruta umugisha uruta umugabo afite uyu mudamu ashobora kuba yinjiza amafaranga aruta umugabo yinjiza ariko umudamu akaba anavuka n'ahantu atahawe n'uburere ari disipurine akaba anasengera no mu itorero riyobowe n'umuntu utagira uburere kuko dufite abashumba babo bazezengeje abadamu bazezengeje abantu babamazemo ibyabo none ugasanga umudamu wibereye muri uru rugo ntafite ku rugando kina nk'uko navuze ngo nanga umudamu utita ku rugo uyu mudamu ntamenya abana nimba baryamye bariye ntamenya nimba abana baheruka koga ntamenya abana ku ishuri nimba imyigire ari myiza aheruka yishyura minerivare akongera kubona bilete ariko hagati ya minerivare na bilete ntazi imyigire ntazi abana ku ishuri ntazi ku ishuri umwana ameze ati uyu mudamu wageze mu rwego winjira mu rugo ukabona umugabo mu rugo iwe ntuzi icyo ari cyo arigihe winjira mu rugo ukabona umugabo mu rugo ntuzi icyo ari cyo umugabo arinjira niwe umenyera kamambiri ziri niwe wimenyera ibintu byose nashaka byihe ngibiriya
nashaka rya mahadashasha agende agira gutya ko nkumure amahuru ngoro imbe baguye ko burire aryame uyu mudamu ari muri WhatsApp mugabo nta arimo ararya wenyine uyu mudamu ari muri izi arimo arareba za filime kasohotse uwo munsi umwana ni muri mama ndaje umukozi ari muri ese bitongora uko byashize mbega arashaje arashye n'urugura rwinjiramo kubona umudamu ari muri ibi wagira ngo nibwo agitunga telefone ukabona ibana ukabona udo ari muri ibi wamuvugisha ukumva ko arimo aragusubiza ibyo yandika ukabona ise amaherezo y'ibi bintu uyu mugore ujagaraye we umugore umeze utya bitebye se ubundi umugore ujagaraye gutya no mu kazi ari seriye rero iki ni ikibazo nshaka kubwira abadamu mbaganiriza mwisubireho mureke ibyo mugezaho kuba barabahaye uburenganire nibavuze ngo musuzugure abagabo mubabone nk'abantu mutazi ibyo ari byo mugabo arajya mu bandi ukabona si ishema mu bandi yambaye imyenda yishifonye ntazi ibyo ari byo ubundi abagabo ukuntu bameze Imana ifite ukuntu yabaremye ni abantu b'abanyacyubahiro ni abantu wenda kugira ngo mbisobanure nabivuga mu mvugo iciriritse ariko abagabo ntibababare ni nk'abana abagabo ni nk'abana kumutekerereza icyo azambara kumutekerereza ikintu akomboye kurya ibintu nk'ibyo ati abagabo namwe nimushake kubigendera kubirisha iturufu ngo umugore aze akore ibyo bintu byose nawe umushahara ujyane aho ushaka mu kabari mushyire hamwe muganire ariko umutwe urugo n'umutima ni ibintu byuzuzanye umutwe utekereza kubera ko umutima uri gukora cyane umugore n'umutima w'urugo cyane ubwo umutima ntudakora n'umutwe ntabwo ukora umutima wivuye mu muntu ahita apfa umutwe bawuciye umutima nawo uwo wahita uhagarara ibi ni ibintu byuzuzanije nagira ngo mbwire rero izi ngo ubwo butumwa ndumva buhagije icyo bagikurikisha ibindi byazacamo icyo nibagikurikiza ibindi bizizana kandi umanze umenye n'akamaro k'urugo si ubundi kuki ufite urugo si ubundi urugo ni iki henda nabyo tuzabyigisha umenye urugo ni iki ubundi urugo ni uruganda rukorerwamo ibintu byose ese uruganda rutarwaye abakozi rutarwaye ibikoresho iki rurahomba hari abantu rero bahombye ingo kandi bazirimo hari abantu bababariye mu ngo kandi batari kubabara hari abantu bangije ingo kandi zitari zikwiye kwangirika murekere aho ngaho muze ube mu rugo nk'umuntu uzanaruhemberwa byibuze nimba uri mu rugo udakorera n'imana rugire rwiza n'umwana uruvukamo azagire ubwenge n'umuntu urwinjiyemo azarukuremo ubumenyi ba mu rugo ku buryo umuntu yagusaba kuba pare yagusaba kuba marene byibuze si byo ko ba marene n'abapare nabo muri no mezi nabo n'urundi ubundi se sinandi kuganira n'umuntu arambwira ati nafashe umuntu nyine mugira pare ati ejo bundi mufata aryamanye n'umugore wanjye avuga ati nyine nuko wikururiye icyone ni ihangane kuko muri ino minsi abapare n'abamarene nibo basigaye banabyisabira umuntu akakuzengereza werekanwa uzakubera amarene ubundi kuki ari kugusaba kugusiteresa gusaba kukubera amarene banza ushyire akabazo wawe haba harimo kata izo na zone harimo kata nyinshi tutavuga nonaha noneho akajya areba ikigabo cyawe akavuga ati sha aya ni igihe baba basanzwe bibanira yaranaguhaye pasi kugira ngo agire aderesi yego agafata umukobwa akaguha pasi uri umugabo akakubwira tuzashake runaka kubera ko runaka mufite nya tuzajya twikorera ibyo dukora ntamenye ibyo ari byo urahaninjije n'umwana afite ngo abamarene n'aba egisi bateye ubwoba ariko bazabonisha ibintu bari gukora birakabije babagezaho mbagiriye ibanga byinshi ariko mbagiriye ibanga hano kumva biteye ubwoba barere dusoza rero tugana ku musozo inama kuri abo bantu bose ku kiganiro twakoze mbese dusa n'abagana ku musozo reka dutange umwanzuro wabyo wa bano bantu barimo ubusambanyi abano bantu bajyamo batiteguye ingaruka zabyo k'umwana navuka azamurera ugasanga nyine yabaye akihebe kuvuga ngo kuramo inda ugasanga yabaye akihebe kuko udatinya ngo nisenye urugo biragenda bite akaba nyirawe yazana urugo rwe ko rusenyuka ugasanga umusore nawe mu busambanyi niho yibera
n'umukobwa nuko nguko kandi akazategeza n'urugo inama kuri ibyo byiciro byose by'abantu twaganiriyeho nizi inama mbere ndayigira aba bakobwa batewa mata kuko muri no minsi ndi kubategereza nka nababa watewe ndawa bigizemo uruhare nta no wagufashe ku ngufu watewe ndawa fashwa ku ngufu birashoboka inama mbere shaka kukugira niyo kwikunda ikunde niwe ikunda hari ubutsinzi muri wowe winjisa inama akabiri fata umwanzuro kutazongera gukora ibyo bintu inama gatatu iga uburyo ugiye kurera uyu mwana kuko yewe leta nanjye ndumva tugiye kwiga uburyo tugiye gufasha aba bana babyariye wa haracyariho amahirwe ko mwagira ingo arahari amahirwe kuko hari na benshi bazigize ubone na nziza kandi barabyariye iwabo nimba ufite n'uburyo bwo gusubira mu ishuri subirayo kandi nimba uyu muntu abana n'umubyeyi ndagira inama umubyeyi kunda uyu mwana wawe ahuye na esheke ikomeye uyu mubyeyi wibona ko umwana azanye ishyano wibona ko azanye ibara wibona ko akunaniye aguye mu muti ntiyabishakaga nawe ntabwo akunze ibi bintu mama papa uyu mwana ibi bintu ntabwo abikunze ntanejejwe n'iki gisebo ntanejejwe n'iki kintu wimufasha satani kumurwanya wifatanya na satani kuhangiza uno mwana ejo he ni heza nama ngira uno mwana ejo hawe ni heza ikunde kunda uyu mwana ugerageze uyu mugabo wamubwiye natagufasha kumurera wiga uburyo ushobora kurera uyu mwana mukabana mu buzima bwiza cyangwa bubi ariko mukabubanamo nk'uko rikoza ryo kujya kujugunyira umwana se kuko hari n'abakobwa bakorera ikosa akagenda agafata umwana akamujugunyira se iyo se umujugunyi ashobora kuba afite undi mugore uyu mwana ugiye kumwicisha agahinda kamukasa iyo se umujugunyi ye n'umusiribateri cyangwa arananiranye nawo mwana aramufata ajya kumujugunya kwa nyirakuru uyu mwana ejo ntuzi icyo azaba cyo ashobora gukomera ariko agasanga amateka y'ibyo mwamugiriye byanga byakunda ashobora kukwitura byanga byakunda nawe wagira ikimwaro ubonye umwana wagiriye nabi urimo ujya kumusaba hari ababyeyi barimo barira ku kimwaro banze konsa abana babo barabajugunya bafite ikimwaro bari kurira ku kimwaro nubwo uyu mwana arimo aguha kubera ko akijijwe cyangwa yize umubyeyi icyo ari cyo ariko uri kurira ku kimwaro ntiwihagarareho irinde rero ikintu kizaba gutera ikimwaro uyu mwana yarakomeye gerageza nusonzana nawe watabarwa ugatabaranwa nawe uyu mwana azakugira urukundo rwinshi kandi mu bintu byitonderwa bitungurana umwana aratungurana umunyeshuri aratungurana umunyamasengesho aratungurana aba n'abantu batatu batungurana ugomba kubaha no kwitondera ejo umwana ashobora gutungurana ihangane ube wowe ejo hawe ni heza hagarika ingeso zo kwiyandarika donke ntuzongere ubwo inama nyigiriye umwana n'ababyeyi ikindi inama ngira abantu bakora ibi byaha by'ubusambanyi nibarekera nimba udashoboye kujera umubiri wawe sinzi ko uzashobora kujera umutungo imana izaguha murekera niyo nama nshaka kubagira abo iyo ngira ahagije nsoza nanabasengera mbasaba ngo ubundi ni mwihane mwiyegurire yesu mureke ibyo byaha mukizwe nusenga ugakizwa ukabana n'abantu b'imana uzagira imbaraga byo zo kunesha ibyakoneshaga imana ibaha umugisha rero nagira ngo dusenge mbere yaho ariko gato nubwo mba nazanditse hari umuntu ukurikira ikiganiro wenda kugera kirangiye akaba ari azifata ushobora kuduha kontakite zanyu 0783 48 34 88 izo nimero wazahamagara ukeneye inama ukeneye gusengerwa ukeneye ubundi bufasha runaka imana ibaha umugisha yego twasenga nanjye reka nitonde ufate neza ni ko ku ishuri twabigenzaga ngo abana mwese mwifate neza reka abantu badukurikiye twifate neza dusenga imana imana ishobora byose turagushimiye cyane umukozi w'umuhanga ijambo ryawe ritsinze imitima y'abantu bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bwawe abantu barushijeho kuba basambanye abantu barushijeho gukora ibyaha ndengakamere turasabye ngo bababarire wemeye guca bugufi umubabarire mwambike imbaraga zawe uwiteka nyir'ibihe we sabiye umugisha umuntu wese wadukurikiranye umuntu wadukurikiranye afite ikibazo gikemuke
badukurikiranye arwaye akire badukurikiranye afite intege nke abone imbaraga ndagushimiye kuri Imana y'amaboko koko kwe kwiza kubane natwe muri byose mu izina rya Yesu amen amen, amen. Amen.